Et nous entrerons dans au festin de noces de l'agneau. Encore un peu souffrir. Bientôt, l'épreuve sera passée et nous vivrons éternellement. Comme ce sera merveilleux dans la gloire du ciel, comme ce sera merveilleux dans la gloire du ciel. Encore un peu souffrir et nous entrerons dans le repos éternel. Turacyababazwa akanya gato tukinjira mu kuruhuka mu ruhukiro bw'iteka twambaye imyenda yera ku bukwe bw'umwana w'intama. Encore un peu souffrir, encore un peu de larmes. Turakwiriye kubabazwa gato, kurira gato, mais nous entrerons dans le noces de l'agneau. Ariko tuzinjira mu birori by'umwana w'intama iteka ryose. Dans les moments difficiles, nous ne sommes jamais seuls. Mu bihe bibabaje ntabwo tuba turi twenyine, tuzabaho iteka ryose. Turashaka guhindurira amaso yacu mu ijuru ko tuzajya mu bwiza. Dukwiriye kwihanganira imibabaro, ibitugerageza, iherezo uruhukiro bukaza. Turacyafite kurira gato, ibigeragezo bike nanone, nuko tukinjira mu tukabona umwanya mu buturo umwami yaduteguriye. Turacyafite kubabazwa gatoya no kurira gato. Oh, comme mélodie, quelle mélodie merveilleuse. Mbega indirimbo nziza. Savoir que nous serons pour toujours auprès de toi. Kumenya yuko tuzabana nawe iteka ryose. Jésus, Jésus. Yesu, mbega izina ihebuje. Tu tranquillises mon cœur. Uturisha umutima wanjye, mbega umucyo w'izuba. Nous regardons à ta victoire et à tout ce que tu as fait pour nous. Turareba intsinzi yawe n'ibyo yadukoreye byose. Yesu, zina ryiza, zina riruta ayandi mazina. Uturisha umutima wanjye ndetse ugasubiza ibyo niteze byose, ibyo nkeneye byose. Ni wowe mucyo umurikira. Je peux faire confiance au Seigneur. Nshobora kwiringira umwami wadusezeranije kubana natwe twese iminsi yose. Yesu niryo zina ryiza ku bwanjye, nturisha rigasubiza ibyifuzo byanjye byose. Niwe mirasire y'izuba rimurikira, n'izuba rindasira. Bientôt nous entrerons dans la gloire. Jésus. Vuba aha tuzajya mu bwiza. Yesu, izina ryiza rihebuje ku bwanjye. Wishyura ibyifuzo byanjye byose, ukuzuza umutima wanjye
yesu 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 Tu es si bon. uri mwiza cyane, Tu es le seul désir de mon cœur. ni wowe umutima wanjye wifuza wenyine, ni wowe mbwira nti aleluya. Ganz herzlich Cordialement, grüße ich euch je alle vous salue tous. nah und fern. Ndabaramutsa mwese abari kure n'abari hafi mu izina ry'igiciro cyinshi ryera ry'umwami wacu. Le dernier dimanche du Ku mois, cyumweru gishize, icyumweru cya nyuma cy'ukwezi kirazwi et depuis plus de nk'icyumweru cy'i Zurich, 50 ans, Sonntag je des suis Monats chaque dernier nk'uko mu myaka mois, j'ai été à Zurich. 50 ishize yose Remercions le Seigneur pour toutes ces années. die wir auch in Zürich hoze nza i Zurich, Nous aussi à Zurich. Et Dieu voulant, de nouveau, nous les aurons encore ces réunions. wir danken tugira ibiterane. Umwana nibishaka tuzongera kugira ibyo biterane. Turashimira Imana ayo mahirwe tugira yo kumva ijambo rye Pour la prière, ry'igiciro cyinshi. Korali imaze kubiririmba mu cyubahiro ni icy'umwami wacu, umucunguzi wacu we wenyine. sois béni. Nuko rero mwese muhabwe umugisha. unseren Abschnitt angekommen. Arrivé dans un temps très particulier, Tugeze mu gihe kidasanzwe, nta kintu kikimeze nk'uko twari tukimenyereye, nyamara tuzi yuko et que tout ce qui se passe, umwami sous sa volonté, byose biba mu bushake bwe. fin des temps, Tugeze ku iherezo ry'ibihe, Beim Rechnen nous attendra tout. kandi twiteze ko haba icyo ari cyo cyose. Nuko bene data bashiki banjye, Très attention que nous puissions faire la différence. birakwiriye ko twitonda cyane Qu'est-ce qui appartient ou à quoi? was in Par exemple, tukamenya ibintu byose, tukamenya über die Endzeit i- geschrieben ce qui est écrit dans les évangiles concernant la fin des temps, unser Herr igikwiriye kiri mu mwanya wacyo, nk'uko mu butumwa bwiza biri, nk'uko umwami yabivuze, dans Matthieu habe muri Matayo 24 cyangwa Mariko ou bien dans Luc 13 cyangwa muri Luka 21, toutes ces choses, 21. Ibyo byose le retour bisohora mbere y'uko umwami agaruka, et tout kandi est écrit dans le dernier livre de la Bible, ibyanditse mu gitabo cya nyuma cya Bibiliya, 22 chapitres de l'Apocalypse, geschrieben steht, mu Beispiel, gice cya 22 cy'ibyahishuwe, du chapitre 6, urugero alles nach der tout a lieu Entrückung après no la mu und fällt et die große no guhera mu gice cya 6 byose biba nyuma y'izamurwa, qui byose a été aussi annoncé. bizaba ndetse no mu mibabaro ikomeye Pour nous qui aimons la yahanuwe. parole de Dieu, Ku bwacu twe dukunda ijambo ry'Imana, révélée, kandi ku bw'ubuntu bw'Imana tukaba twararihawe tukarihishurirwa, l'orientation divine, nuko Imana yayoboye ibintu tant nous sommes ku arrivés. buryo tumenya igihe tugezemo icyo ari cyo, nk'uko mwene data Leo Batne ubwo twaganiraga ubushize yavuze ko Zaburi ya 91 nayo iri gusohora. Ku isi hazaba ibyorezo by'indwara n'indwara zikabije, nk'uko umwami wacu yabihanuye bitaraba, by'umwihariko muri Luka 21. Ariko twese dutangara ukuntu ikiza cy'icyorezo muri iki gihe gishobora kubaho mu gahe kangana gutya, ndetse n'ukuntu umwami ayobora ibintu. Il n'y a plus de réunions nta biterane
je tiens au-delà des mers, que ce soit en Afrique ou bikiba dans d'autres hakurya y'inyanja habe plus muri Afurika cyangwa mu bindi bihugu, plus de réunions, uhereye mu mpera mu itangiriro z'uyu mwaka nta n'ingendo ziteganijwe muri uyu mwaka. Cette parole que Simeon a dit me touche toujours le cœur. Iri jambo Simiyoni yavuze rinkora ku mutima. Maintenant tu laisses aller ton serviteur en paix, car ati noneho umugaragu wawe wamurika agataha mu mahoro, kuko amaso yanjye yiboneye agakiza wateguye kugera ku mperuka y'isi. Mu by'ukuri turashimira Imana uko yatuyoboye mu ijambo ryayo. Tuvuze muri make kugira tubashe kuvuga ku biri kubaho muri iki gihe. Ku bwacu twese ntabwo byumvikana, by'umwihariko ndetse no ku bwanjye. Uhereye 68 ans mu myaka 68 ishize mpora njya ku ruhimbi nkabwiriza ijambo ryera ry'Imana. Uhereye mu myaka 68 ishize, mu gihe cyose cya Pasika, icyumweru cya Pasika cyabaga ari umunsi udasanzwe ku bwanjye ndetse no ku bizera bose. Ni ibyo biri byababaye ku bwacu ku musaraba i Golgota, kugira ngo bibashe gushyirwa mu bibwiriza ndetse n'igaburo ryera, nk'uko Imana mu ijambo ryayo yabiteganije ndetse ikabidushyikiriza mu buntu bwayo. Muri uyu mwaka urugendo rwari ruteganijwe rwari rumwe gusa, urugendo rwo kujya muri Isirayeli, ariko narwo ntirwashoboye kubaho. Rwakagombye kuba mu kwa gatanu. Se passe en Israël et que personne avuga dans le pays. Yangomba kuba mu kwa gatatu, ariko minisitiri w'intebe Netanyahu avuga ibiri kuba mu gihugu ko urugendo rudashobora kuba kubera byo. Nuko turebye ibiri kuba, ntabwo ibintu bizakomeza kuba nk'uko byahoze biri. Ibintu ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bimeze. Ariko muri Bibiliya harimo ibintu twebwe nk'abizera dukwiriye kwitondera tukareba. Iyo dutekereje ukuntu bategeka ko umuntu n'undi hagati we hagomba kubamo metero ebyiri, nuko turibaza ngo mbese ni gute twashyira umwana mu maboko y'umwami harimo metero ebyiri? Ni gute twabatiza umuntu twubahiriza izo metero? Ni gute twasangira igaburo ryera harimo metero ebyiri hagati y'umuntu n'undi? Ariko ku bwoko bw'Imana ibyo byose byari bikwiye kuba nk'uko byari byameraga. Umwami azakora ku buryo nanone tuzongera gukora byose nk'uko twabitegetswe mu byanditswe byera. Kandi ni koko n'Abaroma 13 naho ibyanditsemo bigomba kubahirizwa. Mu Roma 13 ubuyobozi bwose buturuka ku Mana kandi dukwiriye kubwumvira. Nubwo ari uko bimeze, tugomba kuvuga ngo ijambo ryera ry'Imana iri hejuru ya buri mugambi wose, buri gahunda yose yafatwa na guverinoma ariyo yose. Ibyo Imana yahisemo yagambiriye nibyo
bigumaho ndetse no kugera no kuri iri tegeko twahawe n'umwami ngo ntimukwiriye kureka guterana kwera, mugomba kurushirizaho uko mubona umunsi wo kugaruka kwe wegereza, umunsi wo kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Urebye hano ku isi, ibyo ku isi nta na kimwe kizakomeza kuba nk'uko byahoze bimeze. Iyo twumvishe amakuru 90% y'ingendo z'indege ntabwo zigikorwa, indege ziguma mu bibuga by'indege. Iyo turebye ibiri kuba mu bintu byose muri gahunda zose zo ku isi n'ahantu hose, mbese ibyo birerekeza he? Ibyo byerekeza mu guhinduka ibintu, guhinduka ubusa bigasenyuka mu buryo budasanzwe. Ndetse niyo dutekereje ku bijyanye n'ubushyuhe bwugarije isi, tugatekereza ku buhinzi aribwo butugabura buduhereza ibyo kurya, mbese ibiri imbere bidushyiye iki, birimo ibiki? Ndetse n'amakuru yatubwiraga ko umwaka wa 2018-19 yari imyaka irimo ubushyuhe bw'isi kuruta indi myaka yose yabayeho, kandi uko niko bizakomeza kumera, bizarushirizaho kumera, kuko uko biri muri Yesaya 30:26 nayo izakomeza gusohora, ndetse n'ibimenyetso byose by'imperuka y'ibihe igomba gusohora, yuko hazaba inzara. Attendre à toutes ces choses, et comme dans Romains 8 il est écrit tugomba kwitega ibyo byose, ndetse nk'uko byanditswe mu Baroma igice cy'umunani handitse ngo ibyaremwe byose bitegereje amatsiko uguhishurwa kw'abahungu n'abakobwa b'Imana. Twese tuzi yuko iyi si n'ibiyirimo byose biri kugana ku iherezo ryabyo, kandi yuko umwami yateganije uwo mugambi wayo wambukiranya ukava mu bihe byacu. Ariko uyu munsi ntabwo dukomeza kuvuga ibyo ngibyo, ariko turareba umwami ubwe, kandi byose biri kuba kugira ngo tubashe kubura imitwe yacu tukararama, nk'uko umwami wacu yabivuze abisubiramo ati, nimubona ibyo byose bisohoye muzubure imitwe yanyu, kuko muzaba muzi neza yuko gucungurwa kwanyu kuri bugufi. Nuko ku bwacu twebwe twizera ijambo ry'Imana, la question est à poser, qu'est-ce que le Seigneur ikibazo twibaza ni mbese umwami we n'iki yateganirije iki gihe cy'itorero, igihe cy'itorero by'ukuri n'iki yarisezeranije? Ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzabwirizwa amahanga yose kubwo yahamiriza, nuko iyi mperuka izahera ko ize. Dushobora kuvuga ngo ibi byanditswe birasohoye mbere y'amaso yacu, kandi twihuse muri iyi myaka yose ishize, by'umwihariko uhereye mu mwaka wa 74 ubwo iki cyumba twakeguriye Imana, tugatangira kugira ibiterane mpuzamahanga muri 76, twagize igiterane cy'abavugabutumwa bavuye mu bihugu 33. Muri iki cyumba harimo bene data, hateraniyemo ababwiriza ijambo ry'igihe bose, ijambo ry'iki gihe, abumvaga ubutumwa bw'igihe
bakanizera ubutumwa bw'igihe. Ariko uyu munsi turareba ku isi yose kandi tubona yuko ubwoko bwose buri ku murongo kandi ko ubu noneho dufite ubuntu, twagiriwe ubuntu butari ku buryo dushobora kubwiriza ubutumwa tutagenda n'amaguru ngo tugere aho tubwiriza ubutumwa cyangwa ngo tubikorere mu ngendo twakoze mu ndege, ahubwo tubikora biciye muri murandasi. Ni ubuntu budasanzwe bw'Imana ku buryo mu bihugu 174 dushobora mu buryo butaziguye dushobora guhita tubwiriza ubutumwa bw'Imana. Ibibwirizwa hano bikumvikana aho ngaho muri ibyo bihugu, bose bakaba bashobora kwizera bakibonera itegurwa ryabo. Ibyo mvuga hano mu kirimi cy'Ikidage muri iki gihugu bihita bisobanurwa muri ako kanya mu ndimi 15 mu bihugu bitandukanye, nanone no mu zindi ndimi bigahita byongera bigasobanurwa muri izo ndimi muri ibyo bihugu muri ako kanya. Uko niko Imana yitaye ko ibintu bitashobokaga mu myaka 10 ishize ndetse habe no kwitekereza. Uyu munsi byahindutse ibintu by'ukuri bisohorera imbere y'amaso yacu, kandi ibyo turabishimira Umwami. Nk'uko ibyo rero byavuzwe mu kanya gashize, turacyafite imibabaro y'igihe gito kuba tudashobora guteranira hano kuko bisanzwe, ariko mu moko yose mu gihugu cyose abantu barumva ubutumwa kandi bakabwizera. Ni ukuvuga iki cyumweru cya none ubusanzwe ni icyumweru cy'i Zurich. Ni ukuvuga rero ko uyu munsi ab'i Zurich bose tuba bifuriza imigisha, ndetse n'aho muri Amerika y'Amajyepfo no ku isi hose. Nshaka kubasomera ibyanditswe byo muri Matayo 28. Hano turi mu muzuko ndetse no mu byo Umwami yavuze. Bene na bashiki banjye bakundwa, ndatekereza yuko ijambo ry'Umwami c'est notre Seigneur qui parle. Nous acceptons ce qui est écrit. Nous allons aussi rapidement venir à parler de la crucifixion, de la résurrection. C'est notre Seigneur qui parle. Hano ni Umwami wacu uvuga muri Matayo 28 umurongo wa 18. Jésus s'étant approché leur parla ainsi. Et maintenant, nuko Yesu arabegera aravuga avugana nabo ati ko noneho mwitonde cyane, hano mu byitondere cyane. Ni kubw'iyo mpamvu kubera ko Umwami wacu n'Umucunguzi wacu nyuma y'uko azutse amaze kunesha umwanzi na Satani akazuka, akaba ashobora kuvuga ati kuko ndiho namwe muzabaho. Hano ku murongo wa 19 noneho aravuga ati nuko nimugende, mu Kidage yasobanura nuko nimugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa. Mu Kidage ho baravuga ngo muhindure abantu bose babe abigishwa banjye. Abantu mu mahanga bose mubahindure abigishwa banjye.
uyu murongo udasanzwe ndashaka kuwushimangira mu kidage rero bati ngo kubw'ibyo rero nimugende abantu mu mahanga yose mubahindure kuba abigishwa banjye. Ntabwo ababwiye ngo nimugende mushinge amadini atandukanye mwishakira abayoboke, oya, ahubwo mugende abatuye amahanga yose mubahindure abigishwa banjye, abantu banjye ndetse bankurikira yewe umwami n'umukiza wabo. Nuko rero dufite amateraniro menshi y'abizera, ariko bose bafite imyemerere yabo, bakaba bafite n'abayoboke babo, ariko hano mu murimo w'ivugabutumwa umwami yatanze, umwami ubwe arategeka, arasaba, arisabira abigishwa. Ntabwo abigishwa ari abanjye, ntabwo ari abawe, ntabwo ari umushumba runaka, ahubwo n'abigishwa bwite b'umwami, kuko ari we wabacunguriye. Niyo mpamvu hano avuga ati nimugende abantu bo mu mahanga yose mubahindure abigishwa banjye. Nuko bene data na bashiki banjye, nshuti zanjye nkunda, ndababwira mwese abari ku isi, mbese turi abigishwa bande? Ninde twizera? Ninde dukurikira? Turi abo mu irihe teraniro? Muri irihe torero? Mbese turi abo mu itorero ry'abana b'imfura nk'uko byanditswe mu Baheburayo, itorero rigizwe n'abavutse ubwa kabiri? Mbese turi mu bacunguwe rwose? Mbese koko turi abigishwa ba Yesu? Mbese baduhinduye abigishwa ba Kristo binyuriye mu guhindurwa nyabyo, cyangwa turi abayoboke b'iteraniro runaka, b'itorero runaka? Twese tuzi yuko muri buri torero ryose haba hariyo ikintu bigishayo, kandi bose baba bahamagarirwa kumvira ibihigishirizwa. Ariko hano ndasubiramo aya magambo kandi nyashimangira. Hano ibyanditsemo hano ngo kubw'ibyo rero nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose babe abigishwa banjye. Ndi gusobanura ibyanditswe mu kidage. Nuko rero nimugende mu mahanga yose abantu mubahindure abigishwa banjye. Iri ni itegeko ry'ivugabutumwa ritegeka ahawe uwo murimo guhindura abantu abigishwa ba Yesu Kristo, nuko bakabatizwa. Nuko rero abo bigishwa babatizwa muri rya zina iryo Imana yishuyemo nka Data akaryishamo nk'Umwana n'Umwuka Wera. Ni ukuvuga rya zina riri hejuru y'amazina yose, ari ryo zina rya Yesu Kristo. Nuko rero uko niko babatizwa uhereye ku mubatizo wa mbere wo mu Byakozwe n'Intumwa igice cya kabiri ku murongo 38 haranditse, nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya kabiri umurongo 8, kugira ngo mubone uko mubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwe iyi mpano y'Umwuka Wera. Nuko rero hano ku itangiriro, ku rufatiro, hano turi mu gihe umurimo umwami yatanze nyuma yo kuzuka kwe, ngo kubw'ibyo rero nuko mugende abantu bose bo mu mahanga mubahindurire kuba abigishwa banjye, mubabatiza mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera.
Combien savent mbese ni bangahe bazi iryo zina iryo ari ryo? Data ntabwo ari izina, umwana ntabwo ari izina, ndetse n'umwuka wera ntabwo ari izina. Ibyo ni uburyo Imana yihishuramo. Imana ni Data, ariko igihe dusenga tuti Data izina ryawe ryubahwe, aho ngaho aba ari izina. Izina ni irihe zina rikwiriye kubahwa? Nuko niba umwana yaravuze ati nahishuriye izina ryawe abo wampaye mu isi, bari abawe urabampa. Ni Yohana 17:6. Nuko rero iri jambo ryera ry'inshingano z'ivugabutumwa ni iryangombwa, kandi ndashaka kongera kuri tsindagira. Ababatijwe bose mu izina rya Yesu Kristo, abo babatijwe mu izina iryo Imana nka Data ndetse nk'umwana n'umwuka wera yihishuyemo. Kandi abo bonyine nibo bahindutse abigishwa ba Yesu Kristo, kandi ibi ndabivuga mu izina ry'umwami. Uhereye mu mwaka wa 325, by'umwihariko mu mwaka wa 386 nyuma y'urupfu rwa Kristo, nyuma y'uko iri jambo inshingano z'ivugabutumwa ryumviswe nabi, ubwo nibwo ubwenge bwa muntu bwacengeye mu ijambo ry'Imana, hazisobanuro bwite, abantu barazisakaza. Nuko rero ubwo nibwo inyigisho z'ubutatu bw'Imana nibwo zaje, kandi izo nyigisho ntabwo ziboneka habe mu isezerano rishya cyangwa isezerano rya kera cyangwa rishya, muri biriya hose. Ntabwo Imana igizwe n'abantu batatu bahoraho, utyo ni ugutuka Imana. Imana niyo Mana y'ukuri yonyine y'iteka, uhereye mu iteka ukazageza mu iteka ni wowe Mana. Ibyo byanditse muri Zaburi 90. Nuko iyo turebye tugasubiza amaso ku itangiriro, tubona yuko Imana ihoraho, ya Mana itagaragara, yagaragaye ikishura mu bushusho igaragara. Niyo yaremye ibintu byose, ni nayo mu ngobyi ya Edeni yagendagendaga, atari Imana ya kabiri cyangwa ya gatatu mu bumana, ahubwo Imana y'ukuri yonyine yishuye mu ishusho igaragara. Nuko muri iyo shusho igaragara ibona uko irema umuntu mu ishusho yayo. Ababatijwe bose mu buryo bw'ubutatu babatijwe mu buryo butari ubwa Bibiliya, ndetse mu maso y'Imana mu ijambo ryayo ntabwo bigeze babatizwa, barayiyobejwe. Niyo mpamvu mu byanditswe byera dufite igihamya kigaragaza yuko ababatijwe bose igihe cya Pentekote bose babatizwaga mu izina rya Yesu Kristo, umwami wacu. Niyo mpamvu bene bashiki banjye bakundwa, niyo mpamvu byari bikwiriye mbere yuko umwami Yesu Kristo aza nk'uko byari bisezeranijwe, byari bikwiriye ko ubutumwa bw'umwimerere, ubutumwa bwuzuye, agakiza kuzuye bibwirizwa, noneho abantu bagahamagarirwa gusohoka bakava mu madini yose
bakabona bagashobora guhinduka abigishwa ba Yesu Kristo, kandi ibyo bikaba binyuriye mu kwizera k'ukuri n'umubatizo w'ukuri, nk'uko byanditse mu Efeso igice cya 4 haranditse ngo hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Kubw'ibyo twabihera mu isezerano rishya ryose, were mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 twakomeza ndetse no mu zindi zandiko bose mu isezerano rishya bose babatizwaga mu izina rya Yesu Kristo, kuko ibyo iryo niryo zina ry'isezerano rishya, izina rishya ry'isezerano rishya, kandi natwe turi ubwoko bw'isezerano rishya. Umwami wacu muri Matayo 26 umurongo 26 ukagera ku wa 28 le sang de la nouvelle alliance qui yavuze ati aya ni amaraso yanjye ameneka ku bwa benshi. Ibyo tubisubiremo mu rukundo, ariko tubivuge dukomeje. Wabatijwe uyizera nk'uko byanditswe gusa, ndetse uwahishuriwe n'umwami akamwishyurira nk'umwami wazutse, akumvira itegeko ry'umwami wazutse, akemera ibyo yavuze nk'uko yabivuze, ngo nimujye ku isi yose abantu mu mahanga yose mubahindure abigishwa banjye. Atari kubahindura abigishwa gusa, ahubwo mubahindure abigishwa banjye. Nuko ababatijwe bose mu izina rya Yesu Kristo ni abigishwa ba Yesu Kristo, kandi bakahagurukira kumukurikira nk'abigishwa. Nuko nabivuze uhereye mu nama yabereye i Nikaya ndetse no mu yandi manama yabaye, aho inyigisho za Bibiliya zagiye zihindurwa, noneho hakinjizwamo indi myemerere, abantu bakayobwa. Ninde wakomeza kubyihanganira? Ubu twegereje cyane ukugaruka kwa Yesu Kristo. Nuko rero pour maintenant finir ce sujet, nous lisons au verset 20. Kugira ngo turangize uyu mutwe twari turiho, turasoma umurongo 20. Mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Mbega ukuntu dushobora gushimira umwami wacu ariwe mucunguzi wacu. Ibi nanone twakomeje kubivuga tukanabitsindagira nyuma y'imyaka 2000, aho hari igihe cy'umwijima, ahantu habagaho kwica abizera, aho amamiliyoni y'abantu yapfuye. Imana yatangiye irindi tangiriro rishya. Mu gihe cy'ubugorozi hagiye habaho abantu b'Imana, abo Imana yashoboraga gukoresha. Nuko nanone indunduro y'ubugorozi iza gutunguka. Noneho ukuri kwa Bibiliya nako kuratunguka. Nuko bene n'abashiki banjye bakundwa, mu myaka 500 ishize hagiye habaho ububyutse nyuma y'ubundi. Imana révéler sa sainte et précieuse parole plus profondément, ikagenda irushaho guhisha ijambo ryayo mu burebure. Nuko abari abigishwa ba Yesu Kristo bakurikiye rwose ijambo rye, bafite ubu buhamya muri bo yuko bizera nk'uko ibyanditswe bivuga, kandi bakizera icyo ibyanditswe bivuga. Nuko kwihuta ku mutwe wacu ku bijyanye n'urupfu no kuzuka, mwese
muzi ibyanditswe mu butumwa bwiza. Je l'ai lu dans tous les évangiles, mes yeux tombent ici dans Matthieu 27, à partir du verset 28, 29. Mu bitabo by'ubutumwa bwiza by'amavanjiri byose, ariko amaso yanyaguye muri Matayo 27. Hano umwami wacu yambitswe ubusa, yakuwemo imyambaro, nuko yambikwa umwambaro w'umuhemba. Bamwambuye umwambaro we usanzwe uciye bugufi, bamwambika umwambaro w'umuhemba, bamubohera ikamba rikoze mu mahwa, bararimwambika, baramuseka, bamuseka nk'umwami wa Isirayeli. Umwami wacu yanyuze i Getsemane, inzira igoye y'imibabaro, kugira ngo kubw'ubuntu bwe aduhereze gucungurwa n'agakiza. Iyo dusomye uko yababajwe i Getsemane, yaringinze, yarasenze ngo igikombe kindenge, ngo ariko ntibibe uko nshaka, ahubwo bibe uko ushaka. Nuko ubushake bw'Imana burasohora. Umwami wacu nk'umwana w'intama w'Imana yari yaratoranirijwe kwikorera ibyaha by'isi, ibyaha byawe n'ibyaha byanjye, akabijyana ku musaraba, ku giti. Uko niko ukungwa nayo n'agakiza no gucungurwa twabihawe kubw'ubuntu. Uko niko Pawulo yanditse ngo nk'uko binyuriye mu muntu umwe kubwo kutumvira k'uwo umwe, urupfu rwaje ku bantu bose, uko ni nako binyuze mu gikorwa kimwe cyo gukiranuka ubugingo buhoraho bwawe babandi bose bizera bakabyakira bakabyemera. Ni mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 19 ku murongo wa 33 turasoma 33 na 34. Turongera nanone tubone igihamya cy'uko ubuhanuzi bw'isezerano rya kera ndetse n'igihe cyo kubambwa kwe bwasohoye. Tumaze tuvuye muri Pasika, kandi ibyari byarahanuwe byose byarasohoye, kandi dushobora kuba abashima n'ibyo. Mfite imbere yanjye aho nanditse ubuhanuzi byibuze 24 bwo mu isezerano rya kera bwose bwasohoye igihe cyo umwami wacu yajyanwaga ku musaraba agasohoza gucungura. Nuko bakundwa bene data bashiki banjye, ninde utabibona nk'uko ari ukuri ko mu mucunguzi wacu buri buhanuzi bwose bwamuvugaga uko bwasohoye, uko ni nako none muri iki gihe buri buhanuzi ndetse na buri sezerano byo umwami yahaye isezerano, uko niko biri gusohora kubw'ubuntu, bigasohora mu itorero, kuko turi muri ba bandi bizera Imana bakayizera n'umutima wabo wose n'ubugingo bwabo bwose. Nanone dushobora gusoma n'indi mirongo ya Bibiliya yose, tubivuge bundi bushya mu buryo bwumvikana.
twegereje cyane iherezo ry'igihe cy'ubuntu, kandi nta muntu uzi umunsi n'igihe cyo kugaruka k'umwami, ariko nk'abizera ugomba kugira kubaha imbere ikubaha ijambo ry'Imana. Twumvise yuko nitubona ibyo byose bya bindi biri gusohora muri iki gihe ku isi nk'uko byahanuwe n'umwami wacu ubwe, kugeza le rassemblement du peuple d'Israël, comme il est écrit, teranyirizwa hamwe ku bwoko bwa Isirayeli nk'uko byanditswe mu mugani sont, n'est-ce pas, devenus une réalité divine. Ubwo buhanuzi bwa Bibiliya bwose bwahindutse ukuri kw'Imana, ndetse n'uyu murongo wa Bibiliya uvuga ko ubutumwa bwiza bw'ubwami, ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzabwirizwa mu mahanga yose. Mbese icyo nacyo umwami ntiyacyitayeho? Birakwiriye rwose yuko byongera gusubirwamo bikavugwa. Bene bashiki banjye bakundwa, nk'uko mu matorero yose y'abizera bashobora kuvuga bashingiye ku wabashinze, twava ku itorero rimwe tukajya ku rindi, bose bafite uwabashinze w'umugabo cyangwa w'umugore, ariko itorero ry'Imana nzima, itorero rya Yesu Kristo, ryo rifite uwarishinze umwe gusa, kandi uwo ni umwami wacu n'umucunguzi wacu. We wavuze ati, nzubaka itorero ryanjye kandi amarembo y'ikuzimu ntabwo azarinesha, ntabwo azarishobora. Uwo mwami ubwe niwe wavuze yuko mu itorero rye ashinzemo ubukozi butandukanye, intumwa, abahanuzi, abigisha n'abavugabutumwa bose n'abungeri bose bafite umwanya wabo mu itorero ry'Imana nzima. Uko niko dushobora kwerekana yuko umwami mu gihe cyacu yoherereje ubutumwa bw'ubuhanuzi, nuko inyigisho za Bibiliya zose zishyirwa ku giterekwaho amatabaza. Nuko niko abizera bo mu madini atandukanye bagumye gusa ku byo uwabashinze yigishije, ntibakomeza imbere. Abaluteri bagumye kuri Luteri, ariko ku bubyutse byarakomeje imbere. Buri bubyutse bwose ibintu byagumaga gushiraho bikomeza imbere. Nuko muri bubyutse abizera b'ukuri bigiraga imbere mu buryo bw'umwuka, ntibagume ku gihagararo cyo bahawe, ahubwo bahuraga n'umwami bagakomeza kugendana nawe inzira yose, kugeza ubwo natwe tuzava mu byo twizera tukabibona bisohoye muri iki gihe cyacu. Ububyutse bukomeye bwa Pentekote, mwese muzi ibyabereye i Los Angeles, mwese muzi ibyabereye muri 2006 byabereye i Los Angeles, muzi ndetse n'imbaraga ubwo bubyutse byagize, ariko nyamara bose bisubiriye mu madini yabo bwite, bishinga mu nyigisho zabo runaka zigiye zitandukana. Uko niko byo Imana yakoze mu buryo ndengakamere mu gihe cyacu, kandi
uhereye muri 33 par le Seigneur lui-même, umwami ce qui avait ubwe été annoncé et dit, tous vous êtes ibyari informés du message mwese murabizi muzi ubutumwa bw'Imana mwarabubwiwe, ariko ku bwanjye ni iby'igiciro cyinshi nta muntu ushobora kubitekereza cyangwa ngo abivuge nk'uko mbitekereza. mpamirijwe rwose mu mutima wanjye uko Imana yari ifite Musa, yari ifite Pawulo, yari ifite Yohana Umubatiza, nk'uko Imana yari yaratanze inshingano, imirimo mu isezerano rya kera ndetse mu isezerano rishya, uko ni nako mu gihe cyacu yahaye umurimo mwene data mukundwa William Marion Branham tariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 33 ikabimuha muri cya gicu ndengakamere cyagaragaye kikamanuka mu gicu mu kirere cy'ubururu, igicu kiraboneka, abantu ibihumbi bateranye ubwo yabatizaga mu mugezi wa Ohio, nk'uko byabaye mu gihe cy'abantu batizaga mu mugezi wa Yorodani, uko byabaye icyo gihe uko niko byasohoye nanone kuri mwene data Branham igihe yabatizaga bwa mbere mu mugezi wa Ohio, byari nko mu masaa 8 z'amanywa. ubwo nibwo iki gikorwa ndengakamere cy'Imana cyabaga, nuko muri icyo gicu ndengakamere havamo ijwi rivuga riti, kuko Yohana Umubatiza yohererejwe nk'integuza yo kuza kwa mbere kwa Kristo, uko niko nawe uzohererezwa ufite ubutumwa buzabanziriza ukugaruka kwa Kristo. ubwo butumwa bukazajya ku isi yose bugashyikira impera y'isi mbere yuko umwami agaruka. mwene na mushiki wanjye udashobora kwizera ibyo ngibyo, ibyo yarakwiriye gufunga Bibiliya agataha mu rugo akikomereza kubaho kugendera mu kutizera kwe. ibihamiriza ibigaragaza abana b'Imana b'ukuri nuko bizera bamenya ijambo ryasezeranyijwe ku bw'igihe cyabo, bakagira umugabane mu by'Imana iri gukora muri iki gihe. uko niko byari bimeze kuri Yohana Umubatiza, we wari warohererejwe gutegurira Imana ubwoko buyitunganye. mbese ni bande? ntabwo ari abafarisayo, ntabwo ari abandizi, oya ninde wahawe iryo tegeko? ni Yohana Umubatiza. ariko ubwoko bwari bwasohotse bugana kuri Yorodani ngo bajye kubatizwa, uko niko bizeye ubutumwa muri icyo gihe bwabwirizwaga na Yohana Umubatiza, ndetse ku bw'ubuntu bw'Imana bahabwa gutsindishirizwa kwabo. bakundwa bene bashiki banjye, ntabwo dushobora, nta nubwo twemerewe guhisha ibyo Imana yateganirije iki gihe. dukwiriye kubivuga n'ijwi rirenga bikumvikana ku isi yose. twegereje cyane kugaruka kwa Yesu Kristo umwami wacu, kandi nk'uko kenshi nagiye mbivuga, ikibwiriza cya mbere n'ikibwiriza cya nyuma bigomba gusa. umubatizo wa mbere hashize imyaka 2000, igihe itorero ryashyirwagaho urufatiro, itorero ry'isezerano rishya ryashyirwagaho urufatiro. umubatizo wa none ugomba gusa n'uwa mbere. ninde ufite uburenganzira bwo guhindura ijambo ry'Imana? ninde ufite uburenganzira bwo guhindura no kugoreka isobanuro y'ibyanditswe? twese dufite uburenganzira bumwe. ubwo burenganzira dufite n'ubu ni ukuvuga ko Imana ariyo nyakuri, ni uguha ukuri Imana, tukagaruka ku ijambo ryayo tukaryubaha. nanone ngomba kubivuga, abizera
rwose by'ukuri bakihana ubuzima bwabo bakabwegurira Imana bakaturira ibyaha byabo Imana bagahabwa guhindurwa no gutsindishirizwa kubwo kwizera umurimo wo gucungurwa wasohoye ku musaraba i Golgotha. Kubw'ibyo bahinduwe abigishwa ba Yesu Kristo nk'abacunguwe rero n'ab'umucunguzi, ntabwo ari ab'itorero runaka, ahubwo n'ab'umwami we wishyuye incungu yabo. Niyo mpamvu yavuze ati nimujye ku isi yose abantu bo mu mahanga yose mubahindure kuba abigishwa banjye. Nuko nanjye nifuza kuba umwigishwa wa Yesu Kristo, kandi nifuza n'abumva ijambo ry'Imana riturutse mu kanwa kanjye bose bataba bari gukurikira umuntu runaka, ahubwo bahuzwe n'Imana mu buryo butaziguye, bahinduke abigishwa b'umwami bemera gusa ibyo umwami yatubwiye byose. Tuvuge muri make, tuvuge igihe tugezemo icyo ari cyo. Ku bwacu ni ikintu gitunguranye, ntabwo ibintu biri kuba byigeze kubaho, kandi nta nubwo ibintu bizongera kuba nk'uko byahoze ku isi. Ariko icy'ukuri ni kimwe, nuko twegereye cyane imperuka, kandi umwami nanone azatunganya byose byongere kumera nk'uko byahoze. Iryo ni itegeko Imana yahaye mwene data mukundwa Branham, ijambo ry'umwimerere bwa butumwa bwiza, ijambo ryera ry'Imana ryahishuwe, n'izina ryera ryahishuwe, iryo Imana yishuyemo nka Data n'Umwana n'Umwuka Wera, iryo abantu bose bahindutse abigishwa ba Yesu Kristo, iryo babatizwamo. Kuko uko niko byanditse mu Baroma igice cya 6, haranditse ngo twese ababatijwe muri Yesu Kristo twabatijwe nawe no mu rupfu rwe, kugira ngo nitukomeze kubaho ku bwacu, ahubwo tubeho kubwo wapfuye akanazuka ku bwacu. Imana itugirira ubuntu kugira ngo ibyo byose binduke bizima muri twebwe, ntibibe Ubusuwisi gusa cyangwa Zurich gusa cyangwa mu Burayi gusa, ahubwo mu moko yose, mu ndimi n'amahanga yose, ijwi ry'umwami wazutse ryumvikane. We wavuze ati nahawe ububasha bwose ku isi no mu ijuru, kandi ku iherezo de l'ordre missionnaire, il a dit y'inshingano y'umurimo w'ivugabutumwa yatangaga, yaravuze ati dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Ubwo ni isezerano ry'umwami wacu yaduhaye. Ndabinginze mu bitekerezeho, ubutumwa bwa nyuma bumeze nk'uko ubwa mbere bwari bumeze. Imana imwe, umwami umwe, umubatizo umwe, umucunguzi umwe, ukwizera kumwe, umubatizo umwe. Abefeso igice cya 4. Tugomba kugaruka ku ijambo, tugomba kugaruka ku itangiriro. Umwami ukiranuka aduhe ubuntu bwe twese, kandi kuva kwa gatanu wa Pasika kujya ku 10, kuva kwa gatanu kujya ku cyumweru bya Pasika, tubitekerezeho. Ibihe byose byarasohoye ku musaraba i Golgotha. Aravuze ati ngo byose birarangiye. Yagiye mu nda y'isi, munsi y'isi, anesha urupfu n'ikuzimu, nuko ku munsi wa gatatu arazuka
Ensuite, nuko il est monté au ciel azamuka ajya mu ijuru après qu'il soit resté 40 jours amaze kugumana iminsi 40 n'abigishwa be abigisha ibijyanye n'ubwami bw'Imana. Nuko aravuga ati nimutegerereze i Yerusalemu kugeza igihe muzambikwa imbaraga zo hejuru zo mu ijuru. Ibyo rero nyuma y'iminsi 10 birasohora. Nuko byose hamwe nyuma y'iminsi 50 byose byari bisohoye. Umwuka wera urasukwa nk'uko mu muhanuzi Yoeli ibiyo byari byaravuzwe bitaraba yuko mu minsi ya nyuma niko Uwiteka avuga nzasuka umwuka wanjye ku bifite umubiri byose. Petero ku munsi wa Pentekote ashobora kuvuga ibi mubona hasohoye iby'Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi wayo Yoeli. Nuko twese twizera yuko la grande action du Saint-Esprit igikorwa umurimo ukomeye umwuka wera uzongera kubaho. Ntabwo umwami azasuka imvura ya mbere gusa, ahubwo n'iya nyuma azayisuka. Nanone azasuka umwuka mu buryo bukomeye mbere yo kugaruka kwa Yesu Kristo. Nuko buri gihe tuba twiteze yuko ibyo byasohora, bizasohora nk'uko byanditse muri Yakobo igice cya 5 umurongo wa 7, yuko umuhinzi ategerezanya kwihangana imbuto z'ubutaka kugeza ubwo aherewe imvura y'umuhindo n'itumba. Turashimira Umwami Imana kuba yaweherereje imvura et par grâce